Yes, reka nongere mbisuze kandi nkwifurize gukomeza kumererwa neza cyane. Ndi Isaac Ishimwe, iyi ni Ivugangingo TV. Yes, nkomeza gushimira buri umwe wese wakoze subscribe. Umuntu wese wakoze subscribe ni umuntu w'umugabo cyane, turamushimira njye na team yose Ivugangingo TV. Kuri uyu munsi none ikintu tugiye kugarukaho, umuhanzi Ngabo Medard, cyangwa se umuntu bita Meddy, icyamamare all the way from America. Yeah, ni umuhanzi w'umunyarwanda uba hariya ku mugabane wa Amerika. Muri iyi minsi ari inaha mu Rwanda, aho yaje kwitabira igitaramo cya East African Party ya East African ya EAP, ya East African Party. Noneho yahakanye ko abana n'umukunzi we Mimi muri Amerika, nk'uko bamwe bamaze igihe bagira gute, babinuganuga cyangwa se babivuga. Ikindi kandi, Meddy yasubitse ibitaramo yagombaga gukorera mu mujyi w'i Burundi, cyangwa se umujyi wa Burundi bita Bujumbura, muri capitale. Bitewe n'iki? N'inkeke cyangwa se ku mpamvu z'umutekano. Uyu muhanzi Ngabo Medard, iki ni igisubizo yahaye abanyamakuru mu kiganiro cyabaye kuri uyu wa 27 Ukuboza 2018. Ngabo Medard ati: "Rwose," ati: "Ntabwo tubana, ndacyari ingaragu, ntabwo nakocora." Meddy yahakanye ko atakocora, yavuze ko we na Mimi batabana hariya ku mugabane wa Amerika, batabana mu nzu imwe. Ati: "Ntabwo nakocora njye, ninjya kugira gute, ninjya kubana n'umunya Ethiopia cyangwa se ninjya kubana na Mimi, tuzagira gute? Ntabwo naciye muri Ethiopia ngiye gusura umuryango w'umukunzi wanjye." Meddy yamaze kwerekana umukunzi we mu muryango we, gusa yahakanye ko we yagiye iwabo w'umukobwa nk'uko byagiye bivugwa. Akigera mu Rwanda yagize ati: "Ntabwo naciye muri Ethiopia ngiye gusura umuryango w'umukunzi wanjye. Ni uko nta ndege iva muri Amerika igahita iza mu Rwanda, niyo mpamvu nyine yagize gute, niyo mpamvu Meddy yaciye muri Ethiopia, kubera ko indege nyine namwe murabizi, abantu bakunze kuzigendamo, zigenda zihagarara hagarara." Meddy afite igitaramo azafatanya na Riderman, Bruce Melody, Buravan na Social Mula kuri tariki ya 1 Ukuboza 2019. Uyu musore wamaze no gusubika, yamaze gusubika cyangwa se yahagaritse ibitaramo yari yaratumiwemo nk'umuhanzi w'imena. Bibiri byari i Burundi mu mujyi wa Bujumbura. Kimwe cyari kuzaba kuri 29, ikindi nacyo kikaba ku munsi ukurikiyeho ahitwa muri Le Costa Beach. Ariko byose kugeza kuri ubu ngubu akaba yamaze gutangaza ko byahagaritswe. Yamaze gutangaza ko byahagaritswe. Ubu ngubu rero ni ukwicara tugategereza, cyangwa se niba navuga ngo time will tell, ni ukwicara tugategereza andi makuru yandi, andi makuru ya Ngabo Medard. Nge ndi Isaac Ishimwe, iyi ni Ivugangingo TV.